Ndacyategereje umugisha wawe. 249. Zamani mjini mwa Yerusalemu, Waisraeli waliabudu. Wakristo wa sasa wanakusanyika kuomba, kusifu Mwokozi. Zamani mjini mwa Yerusalemu, Waisraeli waliabudu. Wakristo wa sasa wanakusanyika kuomba, kusifu Mwokozi. Msifuni Mungu wetu, kwani ametutendea mema. Tamusifu tu aliyetoka juu, shangilieni Mwokozi mwema. Msifuni Mungu wetu, kwani ametutendea mema. Tutamusifu tu aliyetoka juu, shangilieni Mwokozi mwema. Mwokozi unasi amefumbulia uwezo wa kutuokoa, nayo mwaminifu atusikiliza, apenda kutupa baraka. Mwokozi unasi amefumbulia uweza wa kutuokoa, nayo mwaminifu atusikiliza, apenda kutupa baraka. Msifuni Mungu wetu, kwani ametutendea mema. Tutamusifu tu aliyetoka juu, shangilieni Mwokozi mwema. Msifuni Mungu wetu, kwani ametutendea mema. Tutamusifu tu aliyetoka juu, shangilieni Mwokozi mwema. Twaomba baraka na mvua ya mbingu kuithibitisha Injili. Wagonjwa wapone, vipofu waone, tupate batizo wa Roho. Twaomba baraka na mvua ya mbingu kuithibitisha Injili. Wagonjwa wapone, vipofu waone, wapate batizo wa Roho. Msifuni Mungu wetu, kwani ametutendea mema. Tutamusifu tu aliyetoka juu, shangilieni Mwokozi mwema. Msifuni Mungu wetu, kwani ametutendea mema. Tutamusifu tu aliyetoka juu, shangilieni Mwokozi mwema. Msifuni Mungu wetu, kwani ametutendea mema. Tutamsifu tu aliyetoka juu, shangilieni Mwokozi mwema. Haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Amen. Amen. Reka twongereho iyo mu gushimisha. Nimero imwe ivuga ngo uruwera uruwera. Yego. Uruwera uruwera, Mwami Imana yacu, kare mu gitondo tukuririmbire, uri umunyembaraga, uri umunyebambe, uri ubutatu, uri Imana imwe, uri ubutatu, uri Imana imwe, uruwera uruwera, dore abera bose baguhimbazanya n'abamarayika, tukuramye Mwami wahozeho kera kandi uriho kandi uzahoraho, kandi uriho kandi uzahoraho, uruwera uruwera, kandi ubwiza bwawe uruta uko bwarebwaga n'abacumuye, ni wowe wenyine wera, wera urusha bose, ubuntu no gutungana kose, ubuntu no gutungana kose, uruwera uruwera, Mwami Imana yacu, ibyaremwe byose biragusingiza, ibyaremwe byose biragusingiza, uruwera uruwera, kandi ubwiza bwawe uruta uko bwarebwaga n'abacumuye, uri umunyembaraga, uri umunyebambe, ingoma yawe ntizahanguka, ingoma yawe Mana ntizahanguka, ingoma yawe Mwami we ntizahanguka we, ingoma yawe ntizahanguka, ingoma yawe Mwami ntizahanguka. Amen. Haleluya. Haleluya. Mana data wawe mu ijuru, urakiranuka Ushimwe data wera, Mana data, ntabwo uhinduka, ingoma yawe izahoraho iteka ryose. Yesu Kristo umwana w'Imana, ingoma yawe izahoraho iteka ryose, wabayeho kandi uriho. Niwe wavuze ko isi ibaho, niwe wavuze ko inyanja ibaho, niwe wavuze ko ikirere kibaho, niwe wemeye ko turiho. Ujya wemera ko ukemera ko tuvuga bikemera, ukemera ko turirimba bikemera. Izina ryawe rihimbazwe data wera mu ijuru. Ibyaremwe byose ni wowe byemera Mana data, biragusingiza, natwe turaguhimbaza, natwe turagushima yuko uri uwera kandi uzahora uri uwera igihe cyose. Mana ushimwe yuko udahinduka, ntabwo uguhindura ibara, Ntabwo ujya uhindura ibara, ntabwo ujya uhindura imvugo. Yesu, wavuga bikemera, ugategeka bikemera. Izina ryawe rihimbazwe, Mana. Ndagushima yuko wemeye yuko n'uyu munsi tugeza kuri aya masaha, tugeza kuri iyi tariki, twese tukiriho. Ibyo ngibyo ni wowe tubishima. Izina ryawe rihimbazwe, Mana. Nkuzamuriye ibiganza, nkuzamuriye amaboko. Ndagushima Data, ndagushima Data, ndagushima, ndagushima Mana. Ushimwe kuri aba bera bose, abera bose bari aha ngaha. Mana, ubagirire neza ko wemeye ko wemeye ko bwije bariho, wemeye ko bucya bariho, wemeye ko bageze muri iki gitondo bariho. Izina ryawe rihimbazwe, Mana. Ukomeze kutugirira neza, ukomeze kutunezeza ku bw'izina ryawe, Mana yacu.